Teka, teka, teka. Shateka tu ya iki ya mbere barayikwepa, so ubizi. Waje avuga ngo arashaka gukina. Yaje ashaka gukina, tangiye kuri za Hano. sariso. Hano. Aho nta mumama wawe uhari. Yo. Kiri gute sima? Ni ibisanzwe. Kuko mbona watanyugiye. Sangiye hano hirya kureba nimba byavamo. Ibiti se byava? Cyane nanjye ko ntafite aho najya, nagiye kureba nyine nimba nareba ibedi nyine. Afata agasike, ngwino wereke bare, ngwino wereke utuntu twikorera mani. Ibyo by'amabebe se ubu biracyakora? Akarakara. Niba wanyereka ibi. Ngwino wereke utuntu. Kunyerekera amaso. Nama nabirenze ubu twicara aho ngaho, twicaye hano nawe. Asundi urajya hariya wowe sha, nawe ndagasa. Hapo mana nanjye kwirebera ibedi. Ma kari akabage karimo utuntu nawe. Nahoze ari ukuntu agafege umuntu. Ahubwo yiteye. umva se, ahubwo reka nkwereke, sibyo? Tujye twikinira utuntu tw'udukarita, yumva? Sizaho ndamesha kabisa. Urashona se? Ndashona kabisa. Urashona? Ndashona. Uzi gukina aya makarita, umurozi cyangwa? Amazi nzi kuwukina. Umurozi uzi kuwukina? Eh. Eh, cyangwa kiracanga, ariko ibintu byo kuvuga ngo kurira nta birimo. Kurira. Kurira nta birimo. Nta birenze mu rusaza byose zose niri bubicange. Gira nyine. Hagarara. Abimisha umurozi hakiri kare. Uhishe, uhishe, uhishe. Ushaka wanabikina nayo ngayo erega, ko ngiye kuwukubita suka ukadagaza. Ugiye kunyasa. Aha. Mbona bikaze, ko mbona bikaze baziganza. Ikaze. Umwuka nanjye ndacyaza sha. Eh. Ko mbona nzi neza hakiri kare. Okay, reka nkore. Itonde, itonde, ariko nkwereke cyangwa ndimo kureba miryezira. Aha, gahoro. Ndakwishe, ndakwishe. Mwegere mbereke. Ahubwo se noneho iki giturutse, itonde maze nkurye urushyi rwanjye. Oya, dutangire nayo ndi mpari. Uhari se urukora Oya. iki? Buretse dutangire. Uranyije. Reka dutangire. Ngiye kukwasa urushyi shawe. Mva mwana, aya makarita urayazi se? Ye, njye ndayazi. Ah. Kubera ko buriya umva mu rugo bazi kuyakina ewa. Nose nimba iwanyu bazi ugakina, wowe urabizi. Uzi gukina umurozi? Kadukubitira, kadukubitira n'ingegera. Umurozi. Umurozi. Gusa ahangaha hari no kurogana. Umurozi, inka ebyiri zisa uzidarabika hasi. Noneho iyo Reka rero umusatsi turawupfura. Uretse, iyo bagufatanye inka zidasa bro, aho urabyumva? Inka ebyiri zisa. Inka ebyiri zisa. Iyo ngiyo isa. Iyi ngiyi ni umurozi, iyi bamwita umurozi. Iyo bagufatanye inka isa n'iyi ngiyi Araroga se? ukayisigarana. Baraguswera. Urabibona? Nanjye ntangiye kuyerekana. Igizi na jua. Hanyuma mwavuze ngo iki? Shyira hasi sha. Mwavuze ngo iki? Shyira urerekana inka ebyiri zisa uzidarabike hasi, wowe usigarane imwe, baragukora. Isi icyatsi dukora ari idage kweli. Nazibonye do. Izo zirasa. Inka zisa. Ndi umukara n'umukara, izi ni umutuku. Oya. Ikintu. Wowe nishakire. Wabanza barakagikangura mwana. Nabyibutse. Ha? Imibare isa. Imibare se kwanza, banza urobe. Izi ni A, izi ni A. Banza urobe hano. Dore. Urabanza ukareba hano, banza urobe hano. Banza urobe. Nazibonye enye. Dore Nanjye izi. nkurobere. Izi. Reka nawe babanze bakurobe. Nizi ntaho nzimanura. Reka nawe babanze bakurobe. Ntaho nzimanura. Babanze Zirasa bakurobe. Barabanza bakakuroba. Yamaze nkuru. Inazibonye. Nawe se bankorobe. Ngiye ko kutekumanura. Baba. Ya. Yose zimwe zamara nzimanura. Baba nari manura nari. Tega nkurobe. Mana nimba zifite. Turizo. Izo. Murobe, murobe, murobe. Tega nkurobe. Murobe, murobe. Tega nkurobe sha. Nawe se nankorobe. Atira sha. Yose ntaho nzimanura. Sigara byinshi baramukubitaga muri isi. Sigaye byinshi baramuhondagura. Ndobe. Ndobe. Sigaye byinshi baramuhondagura. Aramuhondagura. Turebe nimba nta murozi afite. Ngoyi. Nguyu. Izo ngizo reka tuzishyire hano hasi. Ziraba bafite umurozi. Aho ufite byigaragaza. Ntabwo baswara. Shyiraho, shyiraho. Shyiraho. Kiragutya. Shyiraho ibyo bitoki byawe. Cyagutya ariko. Ikintu ukunda bagifite. Gifite zagarasha. Reka nkwereke sha. Uze gukubita se. Reka gutaka. Hano se waza kuvuze ko iwanyu baziguze kino. Dukubite inyegera sha tuzoka tuyica. Tega, tega, tega. Sha tega tukoze. Ya iki ya mbere barayikwepa so ubizi. Avuga ngo arashaka. Yaje ashaka gukina. Tangiye kuri za sariso. Hano nta mumama wawe uhari. Hano nta mumama uhari. Tega. Ntabwo bikubita amabuye se. Aradushobora se. Reka tutware ukatware. Teka. Ejo urakoreza. Tega sha. Uracishe noneho ndakaswe. Tega. Aha. Urongera ukine. Uje. Siyogisha. Ah, do. Babanyacyaro sha. Twikomereze mani. Twikomereze sha. Twikomereze sha. Hekitachi. Ishaitadi ndakaswe. Aba ryikigweza ma. Uziko wagira ngo ni icyana Mbonye ibisiti gihaye. byihorere sha turiko Kandi turagitwera. kakica. Ariko nawe.